enda gusoje kuri cyane Cyprien TV amahoro y'Imana akomeze kubana wite ko ushobora kubana natwe ukoze subscribe ukibuka ukanda kazogera kugira ngo ujye ubasha kubona inkuru zacu ku gihe. Amakuru uyu munsi ngiye kubagezaho ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru yasakaye kuri uyu wa gatanu yaho Bwitare uri mu bayobora u Rwanda yitabye Imana. Ni kuri uyu wa gatanu nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo ko Bwitare Nyirinkindi Lad wari umukozi wa ambasade y'u Rwanda Brussels ndetse wabaye umudiplomate igihe kinini yitabye Imana ku myaka 62. Izina rya Bwitare ryamenyekanye guhera mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu aho yari umwe mu barurwanya ndetse akomeza gukorera igihugu. Muri 2003 aza gusezererwa mu gisirikare ageze ku ipeti rya kapiteni. Mu kiganiro yigeze kugirana n'igihe Bwitare yagaragaje uburyo yinjiye muri FPR Inkotanyi muri Uganda aturutse muri Zaire, ari nawe yakuriye icyo gihe yakurikiraga hafi ibyaberaga muri Uganda kuko yamenye ko hari n'abanyarwanda benshi bafashaga abanyayuganda mu kwibohora. Yavuze yuko yumva ari ibintu bijyanye na kamere ye yo kwanga akarengane. Yari asanzwe akurikirana hafi izindi ntambara Afurika yari ikibohora muri iyo myaka cyangwa ariho ikirangiza muri Mozambique, Zimbabwe, intambara ya Uganda. Yaje asanzwe ari umuntu ukurikirana hafi bene izo ntambara zo kwibohora. Yageze muri Uganda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu yinjira mu gisiga cya Uganda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi ubwo urugamba rwo kubohora u Rwanda rwajyaga gutangira. Abanyarwanda bari muri NRA batangiye kwisuganya bakagenda baturutse bazi ko bafashwe bashobora gufungwa. Bwitare yakomeje avuga ko bafashijwe kujya kuba mu nzu z'abanyamuryango ariko we yisanze ari kwa Fred Gisa Rwigema niwe yacumbikiwe. Fred yari umuntu tuzi nk'ikirangire muri Uganda n'ahandi yanyuze. Kuri Bwitare yabonaga byari nka filime, yibazaga niba ari we cyangwa niba ari mu ndoto. Mutimura Zeno wabanye igihe kinini na Bwitare muri FPR ndetse no muri ambasade mu Bubiligi avuga ko yamumenye ubwo yabasangaga muri Uganda aturutse muri Zaire. Icyo gihe yari akiri umusore muto. Yakomeje avuga ko ntabwo we yari umusirikare ariko muzi nk'umuntu nk'umurwanashyaka. We yaje no kujya ku rugamba hanyuma baza kumuha akazi aza muri ambasade mu Bubiligi intambara irangiye. Mutimura avuga ko Bwitare ari umuntu w'intangarugero mu bikorwa byose agiye ashingwa. Yakomeje ati yari umukada mwiza, yari intore y'umuryango, akunda igihugu kandi ibyo byose nta kintu na kimwe cyabiruta. Ubwo umuryango wa FPR Inkotanyi wizihizaga isabukuru y'imyaka 23 muri 2012 Bwitare ni umwe mu bo Perezida Paul Kagame yashimye kubera ibikorwa bagaragaje byo kwitangira igihugu. Nyuma yo kwitaba Imana abantu batandukanye bakomeje kumwifurisha iruhuko ridashira kuri Twitter nk'umuntu bamenye w'intwari kandi wababereye intangarugero. Urugero twa ni nk'itangaza ambasade y'u Rwanda Brussels yatangaje aho yagiraga ati ambasade y'u Rwanda Brussels yabafashijwe no kumenyesha Abanyarwanda n'inshuti zabo ko Bwana Lad Bwitare Nyirinkindi ari umukozi wa ambasade ndetse wanabaye diplomate w'u Rwanda mu Bubiligi yitabye Imana kuri uyu wa gatanu tariki ya 10/2020. Abandi wanditse rest in peace brother Bwitare, read in purpose, driven life and accomplished beyond all. Jevit rest in power. Undi wanditse ni nk'uwitwa Martin King Ngoga yavugize ati April is a spirit month niko kwatubereye. You fought a good fight Muzehe Bwitare, your memory will be a blessing to us forever. We shall meet you again in paradise. Undi witwa Merwind yanditse Sunday by the pressing away for Lad Bwitare, a freedom fighter, a former colleague and mobilizer, an intellectual and pan-Africanist, but most of all a great human being by all standards. Ambassador Nduwe Nyerere nawe yaje kwandika ubutumwa avuga ngo Lad Bwitare se moque site et nos visages se les menoma
Après ce qu'il avait, c'est je ne sais quoi qui fait de bien à tout le monde. C'est doit ce brin d'humanité qui vous a donné le goût de vivre. Merci pour tout, chéri, là, de Guitare. Mani kwa chile mwaya. Awa nubensh, wajie bandika. Kuri inongori babaje. Juyu musaza. Musaza wakoze ibintu by'indashyikirwa. Natwe tumwifurije uruko idashira. Mbibutse yuko mushobora kubona inkuru zacu kugiye mukoze subscribe mukanda akazogera. Imana ikomeze kubafasha muri byose.